Ngiye kubasuhuza nshuti bakunzi bacu, uyu ni wa mwanya tubagezaho amwe mu mateka y'ibyamamare. Umwanya twifuje kubagezaho amwe mu makuru y'umwami witwaga Yuhi wa gatatu Mpazimaka. Yuhi Mpazimaka ni mwene Sekarongoro Gisanura cya Kigeli Nyamuheshera, umunyiginya wo mu nzu y'Abaganzu na Nyamarembo ya Majinya, ukomoka mu muryango mugari w'Abakono wategetse ahasaga mu w'igihumbi kimwe magana atandatu mirongo ine na kabiri kugeza mu w'igihumbi kimwe magana atandatu mirongo irindwi na gatanu. Ni umwami wa 18 mu bami 28 bategetse u Rwanda, akaba n'umwami wa 18 mu berekeza 34 b'umushinga wo kubaka u Rwanda, kugeza ubwo aya mateka yandikwaga izina rye ry'ubutwari ryari insarikana